Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Yesu ni byose, Imana nishimwe cyane. Reka dushimire bene data barambuye ikiganza bagakora umurimo w'Imana wo gushyigikira ivugabutumwa, ariko kandi nimwe mwigiriraga kubera ko bizabagarukira nimukorera Imana kandi mubikuye ku mutima. Bene data nagira ngo mbabwire ko Imana iturema yari yiremye kugira ngo imirimo yayo ikomeze kugaragara mu batizera, hanyuma bahindurwe n'iyo mirimo, ariko kandi duhereza no gukora. Imana nihabwe icyubahiro. Rero umuntu wese warambuye ikiganza agakora aho mukuye ntihakagire ikiburamo, kandi Imana igihora ibakoresha igisanga hari icyo mufite mwahawe nayo. Imana ishimwe. Reka twize kwinjira mu mwanya mwiza wo kuza kumva ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mana turagushimye, turaguhimbaje, tuguhaye icyubahiro kuko uri Imana yacu. Izina ryawe ni ryiza ku bakumenye. Bene data duhurira hano ku ijwi ry'umukanguzi tuze kumva ijambo ryawe, ntabwo twagakwiye kuba tukibaza icyo dukwiriye gukora kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'iby'ijambo ry'Imana, ariko kubera ko turi mu isi Satani kandi nawe akaba ari umusahuzi, niyo mpamvu twongeye kugusaba ngo amatwi yacu wongere uyakoreho kugira ngo tubashe kumva icyo ugambiriye ku ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe rihindure ubuzima bwacu. Amatwi agiye kuryumva ntaba ari amatwi y'umubiri, ahubwo aba ari amatwi y'umwuka, kugira ngo ubugingo bwacu burusheho kuba buzima kandi bubyarwe n'ijambo ryawe. None nkweretse umugaragu wawe watoranyije, uyu mwanya yemeye kukubera igikoresho. Imana ishimwe. Nyemerera cyane amagambo meza kandi aruhura umutima, ndetse n'irindi hishurirwa byose umuhaye bigere kuri bene data, kandi nawe tumusabiye imbaraga kugira ngo iri jambo agiye kutubwira nawe rimukorere mu izina rya Yesu Kristo. None uyu mwanya turagusabye urushaho kutwegera cyane. Imana ishimwe. Twumve ubuzima muri iri jambo ku bwa Kristo Yesu tubisabye twizeye. Amen. Yesu Kristo ibaha umugisha. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, hanyuma twihute tuze gusoza. Abantu baje ari ubwa mbere, njyewe nitwa Aniseti Niyomugabo, mbahaye ikaze. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma turarisoma mu gitabo cya mbere cya Samweli. Hari abantu bajya bagira ngo Samweli nawe yari umwami. Oya, yari umuhanuzi, akaba umutambyi, akaba n'umucamanza. Hari abantu batajya babimenya, nkunda kuganira namwe Bibiliya mbabwira ibisa bityo. Shehe Amuza nabonye nyandikira aravuga ngo urakoze kudusobanura iby'Laodikiya, ugahuza n'izo kavukire tukamenya origine ya Laodikiya iyo ari yo. Uyu mwanya ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, nta liturji ntaki, turiganire, tunaganire icyo utumva urakibaza, kuko tumaze iminsi dusibura amariba yo mu bitekerezo. Ni byiza rero ko amariba yacu asibuka, tugahabwa no kumva Imana no kumenya imvugo y'Imana. Imana yacu ibaha umugisha. Kuri thumbnail murabibona babyanditseho kumva ijwi ry'Imana no gutunga ibitekerezo bifite Imana. Imana ibaha umugisha. Turasoma igice cya 3 mu gitabo cya mbere cya Samweli. Haravuze ngo Imana ihishurira Samweli ibizaba ku nzu ya Eli. Igice cya 3. Uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli, kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume, nta kwerekwa kwari kweruye. Iyo ndi gusoma Bibiliya ibi nkabyumva, mba numva nababaza ngo ibyo murabyumvishe, kuko narababwiye na amatwi yumva ijambo ry'Imana agira n'amaso areba ibihe, agira n'irindi jwi rikuganiriza icyo Imana iri kuvugana natwe. Ayo maso uri gusomesha agira n'amatwi yumva. Uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli, kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume, nta kwerekwa kwari kweruye. Tubanje ko Samweli yakoreraga Uwiteka. Okay.
icyo gihe Eli yari atangiye guhuma atakibona. Bukeye mu maryama ajya ku buriri bwe, ubwo byavugaga ko ari igihe cyo kuryama nyine. Itara ry'Imana ryari ritarazima, kandi Samweli yari aryamye mu rusengero rw'Uwiteka aho isanduku y'Imana iba. Maze Uwiteka ahamagara Samweli, nawe ati karame. Arirukanka asanga Eli ati nditabye kuko umpamagaye. Eli ati singuhamagaye, subira kuryama. Nuko asubira kuryama. Uwiteka yongera guhamagara Samweli, arabaduka asanga Eli, aravuga ati nditabye kuko umpamagaye. Aramusubiza ati mwana wanjye singuhamagaye, subira kuryama. Ariko Samweli, mumbabarire mwumve uyu murongo wa 7 tuhuze n'uwa mbere. Uwa mbere uravuga ngo uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli. Noneho 7 havuze hati ariko Samweli yari ataramenya Uwiteka, kandi atarahishurirwa n'ijambo rye. Ibi bintu birababaje. Yakoreraga Imana atarayimenya, kandi ari kumwe n'umutambyi utamusobanurira Imana. Umurongo wa 8, Uwiteka ahamagara Samweli ubwa 3, arabaduka asanga Eli, ati nditabye kuko umpamagaye. Maze Eli amenya ko ari Uwiteka uhamagaye uwo mwana. Niko kubwira Samweli ati genda subira kuryama, niyongera kuguhamagara umusubizo uti Uwiteka avuga kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Nuko Samweli asubira kuryama aho yari ari. Maze Uwiteka araza ahagararaho, aramuhamagara nk'ubwa mbere ati Samweli, Samweli. Nawe ati umbwire kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Nuko Uwiteka abwira Samweli ati dore nzakora ikintu muri Isiraheli, uzacyumva wese amatwi azacura injereri. Iri jambo ryanteye ubwoba. Uwo munsi nzasohoreza Eli ibyo navuze ku nzu ye byose, uhereye mu itangira ryabyo ukageza mu iherezo ryabyo. Namubwiye ko, iri jambo muritinye, namubwiye ko nzacira inzu ye urubanza rw'iteka ryose, mbahora gukiranirwa. Yamenye kuko abahungu be bizaniye umuvumo ntababuze. Umva 14 rero. Nicyo cyatumye ndahira inzu ya Eli nti icyaha cy'inzu ya Eli ntikizahongererwa ikiru cy'igitambo cyangwa amaturo iteka ryose. Biravuze ngo nta kubabarirwa. Niyo batamba igitambo cy'impongano icyitwa ikiru, sinzabababarira. Biravuze ngo ntibazakizwa n'igitambo. Tuganire ku ijambo ry'Imana. Amen. Muri screen zanyu murabona intego dufite, murabona insanganyamatsiko irimo kumva ijwi ry'Imana. Twagiye tuvuga ijambo ry'Imana, abantu bakatwumva muri context imeze nko gusenya abatuyobora, nko kurwanya abanyamadini n'amatorero. Ariko uyu mwanya ndagira ngo mbabwire ko atari yo ntego yacu. Intego yacu ni ugusangira ibyanditswe byera mu buryo bwo guhamya ko kwizera kwacu. Imana ishimwe. Kumva ijwi ry'Imana, ubundi kumva habamo mu buryo bubiri. Sinzi niba ndatangiriye hagati, ariko ndagira ngo tuganire ntuje. Imana ishimwe. Haleluya. Sinzi niba atari njyewe telefone itengushye, ndabona connection. Ni connection yanga niki? Ni wowe wenyine. Okay, nabibonye. Kumva ijwi ry'Imana. Ndareba ikintu cya mbere kugira ngo tubiganireho.
kumva ijwi ry'Imana, ninde wumva ijwi ry'Imana? Of course ni umuntu uzi Imana, ni umuntu Imana yamenye. Iki gitabo ndi kugisoma narebye Samweli ni mwene nde? Ni mwene Herukana wo kwa Ana. Kwa Hana muramwibuka asenga ishiro imyaka myinshi, kugeza ubwo Herukana amucyuriraho undi mugore. Uyu mugore yamucyuriyeho aranabyara, abyara 1, 2, 3. Hana arakomeza aba imbere y'Isumba byose. Amen. Nibutse abantu turi kumwe bagira umuhate wo gusenga amasengesho sans formule. Niki gituma aya masengesho akora? Nuko ubwenge bwacu ntituba twashyizemo logique. Ibibuye mwikorera, umusozi mujyaho, ubuvumo mwinjiramo, muba mwasinzirije ubwenge bwanyu. Imana ikabona uburyo ikorera muri mwe nta rusika na rumwe ruyigonga. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo musengeshe umwuka mu buryo bwose bwo gusenga. Aya masengesho ajya avamo ingaruka imwe, ashobora gutera umuntu uruzerero. Icya kabiri, ashobora gutuma umuntu atagira uburere. Abantu basenga kenshi aya masengesho nibyo bumvirwa n'Imana, barerekwa, ariko kandi nabwo ntibajya baba ba responsable. Sinzi niba iki kintu cyumvikana. Abantu benshi basenga aya masengesho ntabwo bajya bafata inshingano, ku buryo ashobora kugira icyo amara mu nshingano. Burya mutabona amatorero y'umwuka aba bantu bashyiraho attention, ntabwo ari ukurwanya umwuka w'Imana barimo, ahubwo ni ukugira ngo bagere ku rwego rwumva n'ijwi ry'Imana. Kuko aya masengesho yo mu buvumo atuma kwerekwa burya no kubwirwa no guhanura si ukumva ijwi ry'Imana. Kumva ijwi ry'Imana bikorwa ryari? Nshaka ko ari byo tuganiraho. Bwa mbere, uyu Samweli biravuze ngo nicyo nari narasabye Imana, uyu mumpaye mwami niwe nari narasabye. Hana igihe cyarageze afata umwana amutanga mu rusengero. Mana we, niba hari ikintu cyiza kibaho ni ukubyara umwana warangiza ukamugira uw'Uwiteka. Abana babyawe n'Imana bwa mbere kugira ngo uyu mwana abe trained, ategurirwe kurindirwa Imana, nuko utemera gushyira mu bikorwa iby'irari rye. Umwana ararerwa, icyo ni kimwe. Ibyo akunda yabonye ku bandi ntubimwemerera byose, biba ngombwa ko umudisipurina. Aha iyo mpageze mpagira ikibazo ukuntu, reka mparenge. Hanyuma Samweli, Hana kuko yarazi imvune z'ubugumba, akamenya umubabaro n'amarira. Herukana yageze igihe cyo kujya gushima, Hana aramubwira ngo genda, n'ubundi si ubwa mbere Imana izabikubonye, wabonye urubyaro, njyewe uzi icyo nasabye Imana, ntabwo haragera ngo ngishiro. Ategereza ko umwana acuka, acutse aramufata amujyana mu rusengero. Igihe Hana yashimye Imana ntiyongeye gutahana umwana, yamurekeyeyo kuko yari yarabwiye Imana ngo numumpa nanjye nzamuguha. Bakundwa nshuti z'umusaraba, ntabwo mbasabye ngo mubyare mubasige mu nsengero, Imana ni nziza, ariko ubwoko bw'Imana muburekera Imana. Haleluya. Ubyare Imana ikurerere. Amen. Imana ishimwe. Amurekeyeyo, Eli umutambyi afata Samweli. Ni umutambyi ufite experience, afite abana bangana na Samweli. Arangije aramubwira ati rero wa mwana we, nyoko aza gusenga asaba Imana nari mpari. Namunyuze ameze nk'uwasinze, umuhigo wose yahize ndawuzi. Aramubwira ati abihiga narabyumvaga, mugeraho nkamubwira nigenda Uwiteka guha icyo umutima wawe wifuza, ninjye nari mpari. Aramubwira ati none ubwo akugize ituro ry'Imana, guma hano, ni wowe uzajya ucana itara ry'Uwiteka. Samweli amenya Uwiteka atamwumvise. Ibyo sinzi uburyo muri bubyumve, ndabisobanura nyuma. Amenya Imana mbarirano, amenya Imana yabwiwe.
Samweli ntiyumva ijwi ry'Imana, ntiyabona ibyanditswe mu bumana, aravuga ngo ubwo mama yansabye Imana itanga urubyaro, yubaha Imana y'ababyeyi, havuga ati ubwo ari hano Imana igira abakozi, arangije areba isanduka y'isezerano, bamuha uburiri imbere y'isanduka y'Uwiteka. Haleluya, ijambo ryatubwiye. Imana ishimwe. Samweli araryama, arakura, nihute, agera mu gihe abana ba Eli batangira gukorera ibizira ku gicaniro. Simpatinda, Eli arahuma ariko agira umuco wo kudahana. Abana be akazanamwe impuhwe za kibyeyi, ntashyiremo gucyaha k'ubumana. Yego. Ibi bintu urabivuga ku nshuro ya none bikitwa kubuza umwana uburenganzira, bikitwa guhohotera umugore, bikitwa gusuzugura umugabo, ariko Imana ibaha abantu babareba igitsure cy'Uwiteka mu izina rya Yesu. Kandi mwabagore mwe, Imana ibahe kumva umutima uhana, ibahe kumvira ijambo rihana. Imana Data wa twese uri mu ijuru, Imana nyir'ubwami budashira, ibagirire neza. Amen. Amen. Haleluya. Samweli aryama imbere y'isanduka y'Uwiteka. Imana Data irangije ireba Eli, irambwira ati narakubwiye ngo cyaha, ndakubwira ngo hana, urabyanga. Bana bakazana ibisongo bakajahura ibyo ku gicaniro, bakabisangira n'abandi batarabonyagicaniro, ariko nta kibazo, ni abana b'abashumba. Nta kibazo, ni abagore b'abashumba. Nta kibazo, ni dirijante, wimukoraho uwo ni perezida, wimukoraho uwo ni umudiyakone, mureke uwo yarasengewe. Biragenda bibabaza Imana, bibabaza Imana. Imana irangije ibwira, iragenda ihamagara Samweli. Ngeze aho nashakaga, ariko gatoya ntarahagera. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo iguha ubwenge bwo kugandukira Imana mu nshingano zawe. Haleluya. Abantu benshi bayobore ingo ziri mu ntumbero y'izo bashaka, bategura abagabo bazabana nabo bari mu ntumbero yabo, ariko ntibajya bategura urugo ruri mu ntumbero y'Uwiteka. Ntabwo bategura urugo ruri mu ntumbero y'Imana. Ibirori n'ibitaramo bajyana mw'abana bameze nk'abatarerera Imana, imyambaro mwambika urubyaro mumeze nk'abatarerera Imana, kandi uwo mwana urashaka ko azumva ijwi ry'Imana. Bene Data, aho kugira ngo wakire guhamagarwa kw'Imana, Imana iguhamagare nk'igikenya kitumvisha ihoni, tafadhali wakura nk'umwana wakuriye ku gicaniro, Imana ikagutoranya nka Yohana. Ariko kubwo kutarera, Imana iduhamagara nk'ibikenya. Hari abantu Imana ikubita ikabakura mu byaha ikubise, hari abantu iteza igihombo bakitaba Imana bahombye, hari n'abantu Imana isanga mu nzu y'Uwiteka. Imana ibamera urubyaro rwanyu ruzahure na Kristo mu nzu y'Imana. Amen. Noneho hari abantu bazi ngo abantu bose bakijijwe, hari abantu bazi ngo ni inkubiswe, bazi ngo bakiriye agakiza bakubiswe, bazi ngo kugira ngo bakorere Imana nuko baba barabuze inkweto bambara. Hari n'abantu njya numva bavuga ngo ubwo se ngo wakorera Imana nta buhamya. Ntabwo ubuhamya bwose ari ubwo kugeragezwa, hari n'ubuhamya bwo kwizera. Ntabwo ubuhamya bwose ari amakuba, si intambara. Ntabwo ubuhamya bwose ari intambara, hari n'ubuhamya bwo kwizera. Amen. Hari ubuhamya butari ubuhamya bw'ibigeragezo, ubuhamya bwo kwizera. Samweli aragenda asanga bamusasiye imbere y'isanduka y'Uwiteka. Ndababwira gato, isanduka irimo amategeko, isanduka irimo inkoni ya Aroni, isanduka irimo manu, irimo ibimenyetso by'abakerubi n'igitwikiriye intebe. Simpatinda aho ngaho. Samweli aryama imbere y'isanduka y'Uwiteka. Imana igambirira kuvuga. Aho niho naringeze. Icunga Eli aryamye asinziriye, iraza ni nkaho yakavuze ngo mwana wanjye, usinziriye nta kinyumva, usinziriye nta kinkorera, usinziriye yanze kunyumvira, ndaguhamagaye. Iraza iravuga ngo Samweli, Samweli. Samweli aritaba kubwo kutamenya Uwiteka. Ntabwo yaramuzi. Igitangaza kirabaye.
aryama imbere y'isanduka y'Uwiteka ariko ntazi Uwiteka, ntamuzi. uburiri bwe buba mu rusengero ariko ntazi Imana. uzi impamvu atumvise Imana? bwa mbere Imana niyo bamubwiye, muri we nta gicaniro cy'Imana gihari. bakundwa bakanguzi bene data, Imana mwabwiwe itagira ubuturo muri mwe ntimurayimenya, ukuri no kuyumva bizabagora. Imana wabwiwe n'umuhanuzi ngo iravuze, ukaba utazi uburyo ivuga, ntabwo urayitunga. Nukuri ufite imirimo y'Imana ariko Imana ntayo ugira. Ibi ndabibabwiye, kandi kubaho mu buzima bw'imirimo y'Imana udafite Imana bingana no gutunga ifoto y'umu ex yarashyingiwe kera. Ayo ni amateka yahashize. Ni umuntu utahamagara, ni umuntu utazagera icyo akumarira, ni umuntu mudahuje intumbero, ni umuntu intego yo kubana kwanyu zararangiye. Abantu benshi batunze imirimo Imana yakoze ariko Imana nyiri gukora iyo mirimo abantu ntibayizi. Samweli aryama imbere y'isanduka y'Uwiteka, habe no kubona Eli ngo arafata igitabo amusomera amategeko. Nababwiye ukuntu nigeze nganira n'umushumba ku butatu butagatifu. Umushumba umwe arababara, arambwira ngo nise turatinyuka ukavuga ngo Imana ni imwe, ngo hoya, ngo Isodomu ngo habaga Imana, ngo nindi iri mu ijuru, ngo Uwiteka ngo uri Isodomu, ngo ahamagara Imana ngo yo mu ijuru ngo yohereza umuriro ku Uwiteka uri Isodomu. Arambwira ngo ubwizo Imana ni zingahe? Ndamwira none se mushu, kubera hose icyarimwe ubisobanura uti? Arangije ambwira ngo hoya, ngo hari Uwiteka ngo Kristo, ngo hakaba Uwiteka ngo Isodomu. Numva biramucanga, kumbi yarimitswe ariko ntazi Imana. Kandi Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo ni njyewe Uwiteka njyenyine, nta yindi Mana iriho. Abantu ntibaramenya Imana. Imana ishimwe. Abantu ntibaramenya Imana, niyo mpamvu akubwira ngo turi mu nzu y'Imana ntabwo nakora icyaha. Yagenda akagikorera ikantarange akagira ngo Imana ntibayo. Bene abo baba no mu nshingano batayizi. Pawulo yigeze yagendagera ahitwa Areopago. Areopago ni urukiko rw'ubutegetsi, ubucuruzi n'imanza z'abayobozi bwite. Niho bitaga muri Areopago. Ahageze asanga banditseho ngo ikirorero cy'Imana itamenywa. Barashushanyije, aravuga ati Imana ukwezi, izuba, Imana Satu, Imana za Mercure n'izindi. Zimwe barazishushanya, izindi kuzishushanya birabananira. Bageze umunsi umwe baravuga ati ariko dushobora kuba hirya y'izi Mana hari ikindi cyaziremye. Bareba ukuntu bigenda kuri gahunda, bakavuga ati ibi bintu ntibyabaho bidafite ukundi kuboko. Baravuga ati reka twandike ikirorero cy'Imana itazwi. Noneho icyo kirorero ntibagisengeragamo kuko nticyari ni Imana itazwi. Baravugaga umuntu bicanga agenda ajyeyo. Pawulo ahageze abona baranditse ngo Imana itamenywa, asanga iyo yamenye niyo batazi. Kandi muri bo hari abahimbyi b'indirimbo bajyaga bavuga iby'urukundo rw'Imana itazwi n'ibindi. Pawulo araza arababwira ngo iyo nshaka kubabwira ni Imana umuremyi w'isi n'ijuru. Amen. Arababwira ngo ntiba mu mazu y'abantu, ntiba mu mazu yubatswe n'amaboko y'abantu. Aravuga ngo kandi ntifashwa n'amaboko y'abantu nk'igira ikikennye. Umuntu azi Imana ntashobora kwirengagiza undi. Umuntu azi Imana ntashobora gukoroniza undi. Umuntu azi Imana ntiyakishira hejuru. Umuntu azi Imana ntiyajya akora icyaha ngo akirarane. Wajya ugaruka ukikubita imbere y'Uwiteka kuko Imana ari iyera. Kutamenya Imana kw'abantu bituma abantu bagwiza ibyaha. Pawulo arababwira ngo n'abahimbyi b'indirimbo zanyu bajya babivuga. Arababwira ngo izi ngizi Imana zanyu muzisiga irangi mu kugira ngo zike zimere neza. Arababwira ngo ariko ndababwira ifite ubwiza bwihariye budashira. Arababwira ngo ntabwo isa n'izuba, ahubwo niyo yaremye no kurabagirana kwaryo. Amen. Aravuga ngo iyo Mana ntisa n'ukwezi, niyo yaremye bwiza bw'ukwezi. Ababwiriza Imana arababwira ngo iyo yigaragarije mu mwana wayo Igorigota inyabihanga. Bene data bakundwa nshuti z'umusaraba, abantu ntibaramenya Imana. Ndihuta kugira ngo mparenge. Narabibabwiye kugira ngo umenye Imana mu byanditswe byera nuko umenya gutandukanya imvugo y'Imana n'imvugo y'abantu. Hari abantu mwihangane ngo utangeho urugero.
hari abantu muri iyi minsi bari confusion, bari confused, birirwa babaza Mana ni wowe twavuganye cyangwa si wowe. Bakavuga ngo ikibazo ngo abantu baraducanganyukisha. Ntabwo ikibazo ari abantu, ikibazo ni wowe. Ikibazo ni wowe utazi Imana yawe. Ijambo ry'Imana rivuga rite? Riravuga ngo intama zanjye ziranzi. Nukuri Gute wowe utayimenya kandi uri uwayo? Intama zanjye ziranzi. Gute utabimenya kandi uri uwayo? Ijambo ry'Imana rivuga rite? Ndaje mababwire Marcel nadusomere. Intama zawe ziranzi mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Igice cya 10 umurongo wa 27. Yohana igice cya 10 umurongo wa 27. Reka tuganira. Haravuze ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi, nanjye ubwanjye iyo zivuze ndazimenya kandi zirankurikira. Icya kabiri, aho ndi niho ziba. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga rite? Riravuga ngo bakizera bate batabwirijwe. Umurongo wa 28. Nziha ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose. Ntama ntizizigera zirimbuka na hatoya. Kandi nawe uzazivumvunura ukuboko kwanjye. Imana ishimwe mu kiganza. Intama z'Imana zizi Imana. Amen. Munyumve mutuje. Ni iki gituma twumva ijwi ry'Imana? Nuko Imana tuyimenya. Amen. Bwa mbere d'abord tumenya Imana mu ruhe ruhande. Haleluya. First of all, niba ushaka kumenya Imana, banza umenye ko Uwiteka akiranuka. Reka twegere umurongo wa 29. Ariko Marcel uri kumvangira tu. Aravuze ngo ukomeza gufashwa uraza kuyikurengera. Reka twegere umurongo wa 29. Data wazimpaye aruta bose, nta ubasha kuzivuvunura mu kuboko kwa data. Aho niho rero missionnaire itakwemerera kubwiriza ibigufasha. Missiology ikwemerera kubwiriza ibiri mu ntego y'icyo uri kuvuga. Ndikumva biryoshye. Ntabwo ari uko rero. Ubwo ni wa biri kuryohera. Iyo bikuryohera urabita ukarenga intego. Imana ishimwe. Niyo mpamvu ugomba gushaka ubuzima bwa Kristo mu byanditswe. Ubwo wabugiye muri cya cyiciro gisoma Bibiliya kuko uri kuryoherwa. Icyo gihe uhita utakaza intego. Imana ishimwe. Turi ku ijambo rivuga kumenya Imana. Amen. Intama zanjye ziranzi. Ndagira ngo duhane ubuhamya. Umenya Imana wayimenyeshejwe n'iki? Hanyuma uburyo uzi mu Imana uyizi gute? Intambwe ya mbere wowe ubwawe iha ubuhamya, iganiriza. Imana uzi ni Imana icyaha, ni Imana ihana, ni Imana ikiranuka. None niba uri uwayo kwitaraguhana, yego, niba uri uwayo kwitakubuza ibyo ukora kandi itabyemera, tuganire. Niba uri uwayo kubera icyo uri ikigande, kandi Imana, Pawulo yaravuze ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge. Kuri uw'Imana wigenga ute? Ubaye ikigenge gute? Kandi Imana itemera ibyigenge. Kuri umuntu w'Imana uraguza ute? Ubwo urumva uri uwayo? Tuganire. Urumva uri uwayo? Intambwe ya mbere yo kumenya Imana, Imana irakiranuka. Haleluya. Ni Jehova Tikeno. Biravuze ngo ni Imana umukiranutsi wacu. Amen. Muri yo nta rubanza, nta byaha, ni Imana ikiranuka completely. Niba ari Imana ikiranuka, first of all ntirenganye. Dore impamvu atari yo wamenye rero. Wamenye imirimo Imana ntiwayimenye. Impamvu atari yo wamenye ya mbere nuko iteka ryose wirirwa wishyuza imirimo, ariko nta na rimwe uramurika imirimo. Yego. Ndabisubiramo. Wishyuza imirimo ukeneye. Yego. Ariko wowe banakubwiye ngo murika imirimo yawe, ntayo wabona. Niba udafite imirimo yo gukiranuka, so akaba ari uwo gukiranuka, uri kwishyuza imirimo y'iki kuwo mudakorana? Ntago ari ukorera. Kuwo mutabana, ko mutagendana. Imirimo yawe igaragaza uwo ukorera completely. Hanyuma ijambo ryaravuze ngo nimungarukira zabagarukira. Amen. Imana mu gukiranuka kw'Imana harimo intambwe ya mbere, igira imbabazi n'urukundo.
imana itinda kurakara, noneho irababarira ikibagirwa. Tumaze iminsi dusibura amariba yo mu bitekerezo. Banza wige no kumenya imana. Noneho ntabwo ushobora kumva imana utarayimenya, kuko iyo utarayimenya uyitiranya n'ibibonetse byose. Imana irakiranuka, icyo ni kimwe. Gukiranuka kw'Imana nibyo byeza abantu, nibyo biduha imbabazi. Hanyuma umuntu ushaka kuba uwayo agarukira Uwiteka. Uko uri kose uragaruka, ibyo wakoze byose uragaruka. Imana ni umutunzi w'imbabazi nyinshi. Irababarira ikibagirwa. Amen. Yo ni intambwe ya mbere. Nihuta kugira ngo tugere ku musozo. Abantu ku ijwi ry'umukanguzi mugiye kujya musharirirwa. Iyo umuntu amaze kwizera imbabazi za Kristo, hagerekaho icyitwa gusenga. Niho umuntu yumvira ijwi ry'Imana. Iyo umaze kugarukira Uwiteka urasenga. Gusenga ni iki? Ni ugusaba, ni uguhamya, ni ugusabana. Imana ishimwe. Twabivuzeho mu gice cya mbere cyabanje, ariko noneho umuntu arasenga. Noneho gusenga kuhe gutuma twumva Imana? Ntabwo ari ukuvuga gusa, ni ugusenga tugashyiramo umwanya wo gutuza. Amen. Aka kantu ndagatindaho. Gusenga no gutuza imbere y'Imana. Umuntu ushaka kumva ijwi ry'Imana, gusenga no gutuza. Abantu benshi turavuga Imana ikumva, ariko yo iyivuze ntitubyumva, ntabwo tujya tuyumva. Kubera iki rero tuvuga Imana ikumva? Nuko yumva bose. Kubera iki twebwe tuvuga ivuga ntitwumve? Nuko muri twebwe hatarimo umutuzo. Dufite akajagari, dufite urusaku muri twebwe. Urasenga ufite akavuyo kenshi, kandi noneho kudatuza kwacu tuzi ko umwanya dusenzemo ariho twikorera ibisubizo tugataha. Uwo mwanya iyo dufashe Imana nk'aho igihe tuvugiye aricyo gihe ikoreye, bwa mbere tuba tuguye mu mutego wo kumva andi majwi atwereka kudakora kwayo. Gusenga no gutuza. Umuririmbyi yaravuze ngo mu byiringiro no mwituze niho hava igisubizo. Gusenga no gutuza. Hanyuma gutuza kwawe bigufasha iki? Gutuza kwawe bigufasha iki? Bigufasha gusabana n'Imana mu buryo bw'umwuka. Amen. Haleluya. Amen. Ndabivuga mu magambo makeya munyumvire muri menshi. Umuntu wasenze akagira umutuzo, ibitekerezo bye bisabana n'Imana. Aramedita, aratekereza. Ndaje ndabigeraho. Umuntu ashobora kwiyumvisha, iyo adafite umutuzo ariyumvisha akajya yumva urusaku rw'ibigeragezo. Iyo adafite umutuzo ariyumvisha kumva urusaku rw'amakuba n'intambara arimo. Ariko gutuza kwacu muri twebwe bifungura amasoko yo kugenderanira n'Imana. Haleluya. Kuko uri gusengera mu kavuyo, ariko Imana mumbabarire ibi mbibabwire, umuntu usenga Imana ntabwo ijya yumva amajwi yo mu kanwa kanyu. Mumbabarire, ijwi ryo mu kanwa kacu ikintu rikora, rividura ibyo ibiri muri twebwe tukaruhuka. Ariko Imana yumva iki? Yumva ijwi ryo mu bitekerezo n'umutima. Iryo ni ryo Imana yumva. Kuko Imana, Bibiliya iravuga ngo abasenga by'ukuri bakwiriye kunsengera mu mwuka no mu kuri. Mu mwuka rero ntabwo ari ku magambo yo mu rurimi rwa jene. Mu mwuka ururimi rwavuze iby'umutima wagize gute? Watekereje. Ururimi rwavuze iby'ibitekerezo byatekereje. Iyo ya masoko yazibutse adatobamye, umurimbyi yaravuze ngo ntaravuga umenyera kure ibyo nibwira. Kubera iki bimenya? Biri mu isanzuru Uwiteka n'umuntu bahura. Rero gutuza kwacu bihuza umuntu wacu w'imbere Imana Data wa twese. Kugira ngo wumve ijwi ry'Imana bigutera kubanza gutuza. Bene uyu muntu niwe ubacanje, niwe Imana isharija, niwe Imana yongerera imbaraga. Afite umutuzo, ntafite akavuyo. Umutima we ibimurimo, ubwenge bw'ibyo yamenye, ibitekerezo nabyo biri gusabana. Amen. Icyo nicyo umutuzo udufasha. Amen. Haleluya. Mwabindimo byose mwe mumushime,
njye mpimbazi ibyo uhimbaza ibikurimo bishima Imana, ibikurimo bishima Imana. Utarahabwa umutuzo ngo witekerezeho, utekereze no ku Mana. Uwo mutuzo niho intambwe ya mbere yo kuramya Uwiteka niho ituruka. Yego. Mu mutuzo. Haleluya. Umunwa utabumbuye ngo uvuge, ubugingo buhamagara Data. Amaso niyo yaba atabona ibyiringiro. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire ko ubugingo bubona ubutabazi bwa Kristo. Amen. Tuza wige gusengesha umwuka wawe. Tuza wige gusengesha ibitekerezo. Abisiraheli bajyaga bagiriye injyana, mujya muyisoma muri Zaburi, iyo bita gititi. Gititi ni ukunyeganyeza umuntu ucecetse. Wowe ukajya wumva mu bitekerezo hari ibintu wumva. Amasoko yanyu naramye Imana. Sengesha umwuka wera. Amen. Sengesha umwuka wo muri wowe, wegerane n'Imana. Icyo gihe uba uri kubohora inzozi zawe. Icyo gihe uba uri kuba delivered. Uba uri kurwana intambara yo mu mwuka, uba uri gusibura amasoko yo muri wowe. Sengesha ibitekerezo. Uba wirukana icyanya cya Satani muri wowe. Uba ugisenya. Gutuza no gusenga. Gusenga ntabwo ari ukuvuga gusa, ni ugutuza ugasabana n'Imana. Imana ishimwe. Ndacyaganira hejuru yo kumva ijwi ry'Imana. Ni uguceceka ugatega amatwi, kandi cya kabiri ugatekereza. Amen. Amen. Ninde wumva Imana? Ni umuntu udafite akajagari muri we. Haleluya. Amen. Aka kajagari ugahabwa nande? Abantu mwami baramvuze, abarozi barandoga, amarira ukayaterwa n'intambara ziri mu mpande n'impande. Bakundwa nshuti z'umusaraba, muzakura ryari mumenye ko nta muntu kugirira imbabazi. Ni wowe ukwiriye kwigirira imbabazi, n'uguhaye imbabazi uzigirirwa ku bwa Kristo Yesu. Rekeraho intambara zo muri wowe, banza utuze ubugingo bwo muri wowe busabane na Kristo. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ishimwe. Amen. Mwituze no mu byiringiro hajya hava igisubizo. Turongera dusubire inyuma. Mariseli nansomera uriya murongo wa 10 mu gitabo cya mbere cya Samuel, dusomye igice cya 3 umurongo wa 10 havuze hate. Ndagira ngo twumve gutuza kugira ngo twumve ijwi ry'Imana. Reka dusome. Haravuze ngo maze Uwiteka araza ahagararaho, aramuhamagara nk'ubwa mbere, uti Samweli, Samweli. Nawe uti umbwire kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Amen. Amen. Imana yahamagaye Samweli. Imana yije, ntabwo ari ngombwa kwihutira kuvuga. Yego. Samweli yabwiye Uwiteka ngo Uwiteka we, mbwira kuko umugaragu wawe ngize nte nteze amatwi. Icyitwa hearing. Ndi hano, ndi concentre, ntegereje icyo umbwira. Mwami mbwira. Yego. Haleluya. Amen. Ndaje nteze ugutwi umbwire, ngaho ngenzu kushaka. Amana yanjye sinifuza gutaha uko naje. Oya. Atega amatwi, abwira Imana ngo Uwiteka we, mbwira umugaragu wawe kuko nteze amatwi. Ese ujya ugira umwanya wo gutega amatwi mu busabane bwawe n'Imana? Ujya ugira umwanya wo kumva Imana, cyangwa ugira umwanya wo kuvuga gusa? Iyi Imana utayiha umwanya wo kugira ngo ivugane n'ubugingo bwawe mu cyanya cyo gusenga, utaha wavuze wananiwe. Ikintu cya mbere kiba, Satani anyura mu byiyumviro byacu akatubwira ibizaba bidahari. Kubera iki Satani abona ibyiyumviro by'umunyamasengesho? Nuko utigeze uha ubugingo bwawe umwanya wo kumva ijwi ry'Imana. Iyo utatoje ubugingo bwawe kumva ijwi ry'Imana, wumva amajwi yo hirya ukagira ngo ni Imana ivuze. Ntabwo uzi uko Imana ivuga, ntabwo uzi uburyo iza. Imana ivugira mu buhe buryo? Nagiye ntegura aba umuntu wese ushaka kumva Imana agomba guha Imana umwanya. Hanyuma bwa mbere niki gisobanura ko umuntu ari kumva Imana? Bwa mbere umutima wawe ugira inyota yo gushaka kumenya Imana. Amen. Niki kigaragaza umuntu wegereje kumva Imana? Umutima wawe ugira inyota, uricara ukumva ukumbuye Imana. Uko ni uguhamagara kw'Imana. Iryo naryo ni ijwi ry'Imana.
hari abantu bajya bumva bakumbuye Imana iryo jwi bakarininira, ni ukuri. ntabone umwanya wo kwiherera ngo asenge, ntabone umwanya wo kwiyunga nayo, habe no kuririmba, habe no kuramya. Urwo rukumbuzi ni imyakura y'ubugingo yumvisha imirindi y'Imana irakanguka. Imana already yamaze gufungura ibyiyumviro byo muri wowe. Ukumbuye Imana, ukirirwa ahantu mu kazi ukumva ushaka Imana, ariko nta na rimwe ushobora gutera intambwe ngo uvuge ngo ndumva ubugingo bukeneye guhembuka. Reka da, Imana bwa mbere inyura mu kuguteza inyota. Icyo nacyo ni icyumviro umuntu agira. Imana inyura mu mwanya wo kuguteza inyota. Hanyuma iyo nyota y'Imana ishobora gukirira mu iteraniro, ishobora gukira usenza y'umwihariko cyangwa usomye ibyanditswe zera. Icya kabiri, Imana ishobora kuvugira mu bitekerezo byawe. Imana ivugira mu bitekerezo by'umuntu wemera kuyiha umwanya. Umuntu wemera kuyiha umwanya akava muri rwa rusengesho rw'urusaku. Amen. Amen. Hanyuma ikintu gituma mu bitekerezo byawe utandukanya ijwi ry'Imana n'amarangamutima, nuko ushyira mu bikorwa iby'Imana ikubwira. Ntabwo ari ukumva Imana gusa, ni ukumva Imana no kuyumvira. Umuntu wumvira Imana rero niwe umenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'iry'abantu. Iyo umuntu yumva Imana ivuga ariko ntashyire mu bikorwa iby'Imana ivuga, iteka ryose niyo agiye kumedita kumva atuje aravangirwa. Ariko umuntu ushyira mu bikorwa iby'Imana ivuze, iteka ryose ijwi ry'Imana riza ari ryo, kuko we nayo murayikorera. Uti gute? Wowe nayo murakorana. Abantu bumvise Imana ivuga batakoze ibyo ivuze bameze nk'abantu bavuganye n'umuntu kuri telefone bataziranye. Iyo wumva imvugo y'Imana ntushyire mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana, ni nk'uko wakumva umuntu kuri telefone mutaziranye. Biravuze ngo numunyuraho ntuzamenya ko ari we. Hanyuma umuntu washyize mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana ahura n'Imana face to face, kuko ijambo ry'Imana n'ubugingo bw'Imana. Ijambo ry'Imana ni Kristo ubwe. Iyo umuntu ashyize mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana, Imana ntabwo Imana uyumva gusa, irakwimenyekanisha, irakwiyereka, kandi wowe ubwawe usobanukirwa Imana. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo nimuguma muri njye, ijambo ryanjye rikaba muri mwe. Amen. Amen. Kuguma muri Kristo no kugumana ijambo ry'Imana biravuze ngo nicyo usabye Imana iragikora. Ibikuzi nawe ubwawe ubuyizi. Niho Kristo avuze ngo intama zanjye ziranze. Uzi impamvu twabaye intama ze? Nuko dukora ibyo Kristo ashaka, nuko dukora iby'ijambo ry'Imana rishaka. Uyu muntu yumva Imana, bene data. Imana ibahe gukora. Imana ishimwe. Amen. Imana iguhe gukora ibyo ijambo ry'Imana rigusaba. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma kugira ngo uyu muntu yumve ijwi ry'Imana, ndihuta nuko akora ibyo ijambo ry'Imana rishaka. Hanyuma utera intambwe yindi, kugira umutima wumvira. Uzi impamvu umutima wawe utazayoborwa n'amarangamutima? Nuko wawuhaye umwanya wo kuganira n'Imana mu buryo bwo gukora iby'ijambo ry'Imana rishaka. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo ugushikamijeho umutima uramurinda akaba amahoro masa. Bibiliya ivuga iki? Ni iki cyatumye Imana ibwira Mose ngo ngwino nkubwire? Iramubwira ngo hari ahantu bugufi bwanjye. Nuko Mose ayisengera kure. Ayisengera kure, ariko agasenga, agafata umwanya wo kumva Imana. Imana irangije iravuga ati uyu mugabo reka mwiyegereze. Amen. Amen. Mu makuba Mose araboneka, mu bigeragezo Mose araboneka. Imana irangije iravuga ati ariko uzi n'ikindi, hari ahantu njya nkunda kunyura. Uzi impamvu itangiye kumwiyegereza ikamunyuza ikamushyira hafi n'inzira zayo? Nuko ibitekerezo bya Mose bidahabanye n'ibikorwa by'ijambo ry'Imana. Iramubwira ngo ngwino nkubwire. Iyo
iyo umuntu yashyize mu bikorwa iby'Imana ishaka iramwiyegereza. Dawidi yavuze ngo iki? Yaravuze ngo hahirwa umuntu w'Iteka atoranya akamwiyegereza kugira ngo abe mu bikari by'Imana, ngo bene uwo atungwa n'ibyiza byaheraho mu rusengero. Bibiliya iragaruka ikavuga ngo bene abo bazashisha, ngo bazakomeza kugira amakakama n'itoto no mu busaza bwabo. Kubera iki? Bakora iby'ijambo ry'Imana rishaka. Igihe ijambo ry'Imana riryohera nkagira ikibazo cy'umuntu uba utari kumva iby'ijambo ry'Imana rivuga. Kugira umutima wumvira. Niba umuntu ahora yumva ariko ntakore, iteka ryose umutima wawe uyobywa n'imirimo wakoze. Ariko niba warumvishe ugakora ibyo wumvise, Imana Data wa twese, amen, Imana Data wa twese ikuyobora mu bitekerezo byawe. Hanyuma ikindi nababwiye hejuru yo kwirinda urusaku rwo mu mutima noneho no mu bitekerezo. Apana rumwe wavugaga, rwo mu mutima no mu bitekerezo. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo rinda umutima wawe kuko ariho iby'ubugingo bikomoka. Noneho urinde kurusha ibindi bintu byose birindwa. Abantu benshi bajya banyanyagiza imitima yabo, ugafata umutima wawe ukawugomororera umwanzi kandi ubizi ko ari umwanzi. Ubu abantu basengana ibikomere bitonyanga. Iki gikomere uyu mutima wanga kurinda, buri muntu wese ubonye ukamushyira mu mutima nk'inshuti, buri muntu wese ubonye ukamubitsa ibanga nk'inkoramutima, buri muntu wese ubonye ukamwambarira ubusa ukamubwira ibyawe. Bene data, nimwige kurinda imitima yanyu. Ninde ugukomeretsa nuze uruhande ufitemo urugumo. Ninde ukuvuga nuze uruhande rw'icyo yakuvuga bakacyumva. Ninde Dawidi yarabivuze, aravuga ngo si umwanzi wa kure, aravuga ngo ahubwo ni wowe twagendanaga. Aravuga ngo iyo umwanzi wa kure najyaga kumwihisha, aravuga ngo ariko ni wowe. Bene data, kukugira inshuti ntibisobanuye kugutuza mu mutima. Bakundwa, ikintu gikomereka kigatinda gukira n'amarangamutima bamwe. Wifata rero amarangamutima ngo uyugururire umuntu. Reka mbabwire ahantu singira uwo nkomeretsa. Impamvu mbabwira ngo singira uwo nkomeretsa nuko tuvuga turi kubwiriza ntuza kumva ari we tuvuze. Ariko reka mbabwire kimwe mu bintu uzirinde kubaho ufite umuntu mu buzima bwawe usa naho ari ryo herezo ry'ubuzima. Uzirinde kuvuga ngo uyadahari sinabaho. Uzirinde gutunga bene uwo muntu, kuko uruhande rw'ibikomere byawe bidakira bisiga amateka mabi runyura kuri uwo muntu wahaye icyizere nk'icy'Imana. Imana niyo yonyine ifite iherezo ry'umuntu mu buzima bwe. Amen. Ni ukwirinda urusaku rwo mu mutima no mu bitekerezo. Mu mutima uharindisha iki? Uharindisha ijambo. Dawidi yaranditse aravuga ngo ijambo ryawe naribitse mu mutima wanjye kugira ngo rindinde ntazagucumuraho. Ni igiki urindisha mu bitekerezo? Mu masengesho yo gusibura amariba twarabibonye ko ibitekerezo birindwa no kubyima ibintu bibi. Ntureba ibintu bibi. Izo filime z'urukozasoni zireke. Ibyo biganiro bipfuye rekera kubyumva. Ntabwo uparitisipa mu nama zitarimo icyubahiro cya Kristo. Hano udakura ibitekerezo by'umubiri, ntuhakura inama z'umwuka, vayo. N'ahantu ukura ibitekerezo by'umubiri ariko utahakura inama z'umwuka, wihatinda. Hakura iby'umubiri birakenewe ariko witindayo. Amen. Intambwe ya 5 ni ukugerageza ibyo wumva. Kugerageza ibyo wumva. Niki gituma ubigerageza? Aha ku ntambwe ya 5 ntuzemere ko buri gitekerezo cyangwa inzozi zose warose cyangwa icyo umuhanuza akubwiye cyangwa icyo umuvuga butumwa ni setari kubwiriza byose ntukemere ko ari ijambo ry'Imana. Tugeze mu masoko neza yo kumenya imvugo y'Imana. Marise iki kintu cyumve neza. Intambwe ya 5 iya mbere ndayisubiramo no gusenga no gutuza imbere y'Imana. Twabonye ko aricyo Samuel yakoze, abwira Imana ngo noneho ndumva. Hanyuma twabonye gusoma ijambo ry'Imana. Gusoma ijambo ry'Imana, Imana ikunze kutuyobora binyuze muri Bibiliya. Ukurisoma kandi ukaritekerezaho niko urushaho kumenya imiterere
n'ubushake bw'Imana. Hari abantu basoma Bibiliya ntibamedite. Soma ijambo ry'Imana wunamuke utekereze, icyo bita kuza. Icyo bita kuza, ubanza uryumve, iryo wumvise uritekerezeho. Erega ni nacyo gituma ubugingo bufashwa. Icyo ni nacyo gikangura ubwenge, ni ukumva, ni ugutekereza ku byo wumvise. Hanyuma intambwe ya gatatu, kugira umutima wumvira. Niba umuntu ashobora, niba umuntu ahora yumva ariko ntakora iby'Imana imusaba, bishobora kumugora gutandukanya ijwi ry'Imana n'ibitekerezo. Twahabonye kugira umutima wumvira biravuze ngo ni ugushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana. Intambwe ya kane ni ukwirinda urusaku rwo mu mutima no mu bitekerezo. Niyo ntambwe twari tuvuyeho. Iya gatanu ni ukugerageza ibyo umuntu yumva. Marcel, iri jambo bigisha abashumba banjye, iri jambo rivuga rite? Ntukemere buri gitekerezo cyangwa inzozi, ijwi cyangwa iby'umuhanuzi akubwira, ntukemere ko ari ijambo ry'Imana. Ikintu kizagufasha kumva mu ijwi ry'Imana ni uko ibyo bitekerezo, inzozi, iyerekwa uzabihuza n'ijambo ry'Imana. Ukabihuza n'ijambo ry'Imana. Amen. Ibi bintu bishobora kuba bigoranye kubyumva. Birumvikana. Bene data, Bibiliya iravuga ngo ntimuhinyure ibihanurwa, ariko mugerageze byose. Ko uyu muhanuzi ambwiye ibi, ijambo ry'Imana rivuga riti? Bivuzeho iki? Ko ambwiye igitambo, ijambo ribivugaho iki? Ko ambwiye gusenga yitatu, ijambo ribivugaho iki? Ibintu byose wumviye mu bitekerezo by'abantu bihuze n'ibyanditswe byera, bihuze n'ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Byose bifate ubihuze n'ijambo ry'Imana, nicyo Bibiliya ivuga. Imana ibaha umugisha. Somera Yohana urwandiko rwa mbere, igice cya 4, unsomere rimwe. Urwandiko rwa mbere, igice cya 4, unsomere umurongo waho wa mbere. Yohana igice cya 4 umurongo waho wa mbere. Haravuze ngo Marise, ni urwandiko rwa mbere ugiye gusoma. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana. Reka marebe ndahageze. Igice cya mbere. Oya sha Marise, nahageze nyibutsa. Banza ugarura ibitekerezo. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana, igice cya 4 umurongo wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo bakundwa, ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana. Warekeye ahoze. Buretse gatoya, buretse kwihuta, bakonsantre ibitekerezo nabyo bisera. Kugira ngo bene data, ibi bintu mubyumve, kugira ngo wumve ijwi ry'Imana, umenye ngo ni Imana yavuganye nanjye, umenye ngo ni Imana yampamagaye, umenye ngo nyobowe n'Imana, umenye ngo ni umwuka w'Imana. Nuko ijwi ryose wumvise, baniseti bakubwirije, abapastori bakubwirije, abahanuzi bakubwirije, yewe n'ibyo bitekerezo n'inzozi urota, banza urebe ubigerageze. Amen. Ubihuze n'ibyanditswe byera. Ko narose ibi, ijambo ry'Imana rivuga riti? Ko bampanuriye ibi, ijambo ry'Imana rivuga riti? Ko mu bitekerezo nshaka kugenda gutya, ijambo ry'Imana, kugira ngo wumve ijwi ry'Imana mu rusobe, mu ruvangitirane rw'ibitekerezo, rw'ibyo wumvishe, rw'inzozi, rwa kamere. Nuko ugenzuza ibi bintu byose, ukabigenzuza ijambo ry'Imana. Ntimukizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yaturutse ku Mana. Nk'ubu ngubu umuntu yanzengereje ari kunyandikira ngo yabuze minerivare y'umwana. Tekereza, yanzengereje turi muri vakansi imeze itya. Ntabwo ashobora gufata ijwi ry'umukanguzi nk'urubuga rw'ijambo ry'Imana, arufata nk'urubuga ruzamutera inkunga umwana akajya ku ishuri. Kandi uyu sinshobora na gato, nta nubwo ari no mu nshingano zacu, ntitunamwishyurira, nta tuzi. Nuko yumvishe ko dufasha gusa, ubwo aje gufashwa. Icyo ni ikigare wayobye, wayobye rwose, wayobye. Wumviye ijambo ry'Imana mu marari no gufinansa ibitekerezo byawe, ntushaka gusabana n'Imana. Aho ntituri kumwe. None se ko Imana ariyo udutegeka gukorana namwe no kubakoreraho umugisha, uyu mwanya yanditse message zirenga 10 na zingahe, still nawe aracyari kwandika. Ari kumbwira uburyo igishoro yakiriye akakimara, nta kazi afite n'ibyo.
ntashobora gusenga imana ye, ntashobora kuyiha icyifuzo. Ni ukwandikira n'iseti kuko ku ijwi ry'umukanguzi dufasha abantu. urumva kutumva imana, kandi turi mu iteraniro rimwe. Wayobye rwose, wayobye. Kuko yakabije, reka mbe muburotseho gatoya, ndaza kumuburokora nyuma. Kugira ngo wumve ijambo ry'Imana, nuko ijambo ni intambwe ya 5 kugerageza ibyo wumva. Ni uguhuza ibyo wumva n'ijambo ry'Imana. Intambwe ya 6 ni ukugira umutima utunganye kandi wicisha bugufi. Bimwe twahereyeho. Kugira umutima utunganye kandi wicisha bugufi ni ukubaho mu buzima. Iki kintu kigufasha kumva ijwi ry'Imana, kuko iyo umuntu atunganye, haleluya, amen, iyo umuntu agenda atunganye, Bibiliya yavuze iki? Yaravuze ngo umukire w'ikigenge ngo arutwa n'umukene ugenda atunganye. Iyo umuntu agenda atunganye, niyo aryamye inzozi ze ziba izo mu ijuru. Niyo ari mu kikoni aririmba zaburi nshya n'ibihimbano by'umwuka. Amen. Niyo ari mu muhanda, muri we haba harimo amateraniro. Haleluya. Uyu muntu ugenda atunganye, niyo yaba yahombye umutima uba ufite ibyiringiro byo kubona ikindi gishoro. Uyu muntu ugenda atunganye mu makuba ye aba afite ihumure. Aho hantu wumva Imana kuko bikurinda urusaku. Oh, haleluya. Amen. Umuntu ugenda atunganye. Bene data, Imana ibampere kugenda mutunganye. Kuko umuntu ugenda atunganye niyo atari mu rusengero, muri we haba harimo amateraniro yera. Kugira umutima utunganye kandi wicisha bugufi. Nsomera iyo zaburi dusoze y'139. Zaburi 139. Reka tuyirebe, haravuze ngo iki? 139 umurongo wa 23 na 24. 23 na 24. Haravuze ngo, Mana ndondora umenye umutima wanjye, mvugutira umenye ibyo ntekereza. Umurongo wa 24, urebe yuko hariho inzira y'ibibi ndimo, unshorere mu nzira y'iteka ryose. Iyo umuntu afite umutima utunganye, abwira Imana ngo ntiwemerere intambwe zanjye kuyoba. Urebe ko hari inzira idatunganye ndimo, ariko wowe unshorera iteka ryose. Iteka ryose Imana igenda ikunyuza ku mariba. Amen. Igihe ukennye, Imana iguhuza no gushaka kwayo. Igihe ubabaye, iguhuza n'aho ihumure riri. Igihe utegereje umugisha, iguhuza n'ibiganza bibitse bizawe. Uba ugenda utunganye. Ndasoje. Amen. Ndasoje. Ikintu cy'ingenzi ugomba kumva ijwi ry'Imana. Si ngombwa ko buri gihe biba nk'ijwi umuntu yumva. Ntabwo ari ngombwa ko buri gihe biba nk'ijwi wumva n'amatwi. Oya, rishobora kuza binyuze mu ijambo ry'Imana. Nk'uyu mwanya ushobora kuba wumvise Imana ivuze. Icya kabiri, bishobora kuza mu buryo bw'ubuyobozi bw'umwuka. Umwuka wera akakuyobora. Imana ibivuze, ukumva hari ikintu ubugingo bwo muri wowe budashaka, umwuka akakuyobora. Ubwo Imana ibivuze. Icya gatatu, ushobora kwiyumvisha mu bwenge bwawe, ukiyumvishamo inama nziza. Amen. Amen. Imana ibivuze. Ubwo ni ugutandukanya imvugo z'Imana. Ikindi, amen. Amen. Ikindi, ushobora kumva umutimanama wawe. Umutimanama wawe ukumva uraguhatira kureka ikintu runaka. Iyo nayo ni imvugo y'Imana. Hari abantu batekereza ko Imana nivuga bazumva ijwi nka gutya Samweli yumvisha. Oya, ubwenge bwawe nabwo Imana irabuvugisha. Umwuka wawe Imana irawuvugisha. Kuyoborwa n'umwuka nabwo ni ijwi ry'Imana. Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ibahe umugisha. Amen. Rero ndagira ngo nze gusoreza hano. Hanyuma